Nongeye kuguha ikaze kuri Leo TV Entertainment, ni umuyoboro wa YouTube wabasobanutse kandi wasobanukiwe. Twihuse rero mwabonye ko uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibimenyetso bizakwereka yuko umukobwa asigaye agukunda, kuko burya hari igihe umukobwa bagukunda ariko ntubimenye, ikindi kandi ugasanga nyine ahora kwereka ibimenyetso ariko ntubisobanukirwe. Uyu munsi rero tugiye kuramburira hamwe igitabo kiri buze kutwereka ibyo bimenyetso burya uyu mukobwa akwereka ariko ntusobanukirwe, ntumenye yuko uyu mukobwa yagukunze. Twihuse rero reka duhere ku kimenyetso cya mbere. Ikindi kandi icyo nagushishikariza nuko wasoza kino kiganiro, kuko ushobora kuza gusanga ikimenyetso kiri ku mwanya wa nyuma aricyo gifite n'umumaro kurusha n'ibindi byose. Hanyuma rero ikimenyetso burya cya mbere kizakwereka yuko umukobwa agukunda cyangwa asigaye agukunda, ahora yifuza kuganira nawe. Niba umukobwa ahora ashaka impamvu yo kukwandikira, kuguhamagara cyangwa kuganira nawe igihe cyose abonye umwanya, bishobora kuba ari ikimenyetso gikomeye cyane cy'urukundo. Nuzabona umukobwa asigaye akwandikira, ukabona asigaye akwandikira buri munsi, ukabona nyine biri kugutangaza, ukavuga uti se bundi kuki umukobwa asigaye anyandikira, ese kuki asigaye ampamagara, bundi ubu byaba biterwa n'iki? Uzamenye yuko uriya mukobwa asigaye agukunda. Niba rero hari umukobwa usigaye ubona yuko akwitayeho muri iyi minsi kandi wowe ukamugaragariza yuko utamwitayeho, burya ujye umenya yuko uriya mukobwa agukunda, ujye umenya yuko uriya mukobwa ashaka umubano urambye hagati yawe nawe. Hanyuma rero ikindi kimenyetso burya kizakwereka yuko umukobwa asigaye agukunda, uyu mukobwa usanga yibuka utuntu duto wamubwiye. Urugero, iyo wamubwiye utuntu wenda cyangwa wamubwiye ibintu bigiye bitandukanye nko mu byumweru bishize byinshi, cyangwa ugasanga wenda nyine hashize nk'igihe, ariko ugasanga uyu mukobwa aracyakubaza ibyerekeranye na cya gihe, ari kukubaza ati ese ku cya gihe wambwiye gutya, ese ubu twakora iki? Biriya rero ngo ni ikintu kizakwereka yuko uyu mukobwa asigaye agukunda. Iyo umuntu asigaye agukunda yita ku byo uvuga kandi akabibika mu mutwe we, cyangwa nyine ntabyibagirwe. Kwibuka amakuru mato yerekeye ubuzima bwawe ni ikimenyetso gikomeye cy'uko asigaye akwitaho cyane. Hanyuma rero nuzabona uyu mukobwa musigaye muganira asigaye akwibutsa utuntu tugiye dutandukanye mwagiye muganira, ujye umenya yuko uyu mukobwa asigaye akwiyumvamo, ujye umenya yuko burya ikintu cyose uvuze agisigarana mu mutwe we. Iki ni ikimenyetso simusiga kizakwereka yuko uyu mukobwa asigaye agukunda. Burya ikindi kimenyetso kizakwereka yuko uyu mukobwa asigaye agukunda, ahubwo ari uko utarabimenya, uyu mukobwa usanga ahora agushimira buri munsi. Ashobora kugushima uburyo wenda usa, uburyo uvuga, cyangwa ubwenge bwawe, cyangwa ibyo wagezeho. Ariko uyu mukobwa nyine ukunda gusanga na twa tuntu duto wamukoreye, wenda ugasanga wamwandikiye cyangwa wenda wamuteye nk'imbaraga runaka, uzasanga uyu mukobwa yita cyane kugushimira. Ugasanga ari kukubwira ati ndagushimiye cyane. Niba wenda mumaze kuvugana akakubwira ati nishimiye uyu mwanya umpaye wo kuba navugana nawe. Niba wenda nawe umuhamagaye ukabona nyine arabyishimiye cyane akagushimira, ngo iki ni ikimenyetso rero simusiga kizakwereka yuko uyu mukobwa asigaye agukunda. Ibi ni ibimenyetso abahanga bagiye batandukanye mu bigendanye n'imibanire ndetse n'urukundo bagiye batwandikira cyangwa bagiye baduha. Ni ibimenyetso bizagufasha kugenda bikwereka yuko umukobwa asigaye agukunda. Burya ngo ikindi kimenyetso kizakwereka yuko uyu mukobwa asigaye agukunda ariko ugasanga we nturi kugenda ubisobanukirwa, uyu mukobwa ukunda gusanga ashaka kumara igihe kinini ari kumwe nawe. Iyo umukobwa agukunda, iyo umukobwa nyine asigaye agukunda, usanga igihe mumarana ari igihe nyine usanga abashaka ko mwamarana igihe kirekire, mwakomeza mukaganira. Ikindi kandi ashaka ko mwabonana kenshi, mugasohokana cyangwa mukanaganira igihe kirekire. Kubona umwanya wawe biba ari ingenzi kuri we. Niba rero hari umukobwa muri iyi minsi, cyangwa niba ari umukobwa wagiye ukwereka ibi bintu, ugasanga asigaye ashaka kumarana igihe kinini nawe, ariko ugasanga ni wowe umusezera, ugasanga nyine ni wowe nyine umwereka yuko wenda wamurambiye, ugasanga ari gushaka kuganira nawe, wamubwira uti ndagiye, ukabona nyine biramubabaje, uzamenye yuko burya uriya mukobwa agukunda ari uko ahubwo wowe utabimenye. Uzamenye yuko uwo mukobwa wabikwerekaga burya yari yaragukunze. Ikindi kibazo
ikindi kintu kizakwereka yuko umukobwa agukunda, usanga akubaza ibibazo byinshi ku buzima bwawe. Uyu mukobwa ashobora kukubaza ibigendanye n'inzozi zawe, gahunda zawe, umuryango wawe cyangwa ibyo ukunda. Iki kintu mukitondere cyane. Burya iyo umukobwa agukunda uzakunda gusanga akubaza ati ese bundi ushaka kugera ku ki? Ese gahunda zawe muri uyu mwaka zaba zimeze zite? Ese umuryango wawe umeze ute? Ese inshuti zawe wanyereka inshuti zawe? Ugasanga nyine uyu mukobwa ari no gushaka kukwereka inshuti ze muri rusange. Uzamenye yuko uyu mukobwa asigaye akwiyumvamo. Uyu mukobwa rwose nta kabuza aba yaragukunze, ahubwo nuko aba ari wowe utarabisobanukiwe. Ikindi kintu burya uzabona ku mukobwa ugukunda, ukunda gusanga uyu mukobwa ahora akureba cyane. Ugasanga uyu mukobwa arakureba mu maso, ugasanga uyu mukobwa arakwitegereza. Wenda mwaba muri kumwe cyangwa mwaba wenda nk'urugero, wenda niba muri nko mu ishuri cyangwa muri nko mu nama runaka, uzasanga uyu mukobwa iyo umukebutse, iyo uvuze ati reka ndebe uriya mukobwa, ukunda gusanga burya nawe yari ari kukureba. Iyo muganira ushobora gusanga akureba mu maso kenshi cyangwa akagukurikirana. Urugero ugasanga nyine umukobwa igihe cyose aguhozaho amaso, wamukubita amaso ugasanga nawe yari ari kukureba. Guhuza amaso kenshi ni kimwe mu bimenyetso byakunzwe cyane, mu byakunzwe kugaragazwa n'abashakashatsi benshi mu byerekeranye n'urukundo, kuko bavuga yuko iyo umukobwa mukunda guhuza amaso, burya uriya mukobwa aba akwiyumvamo, burya uriya mukobwa aba agutekerezaho cyane. Ikindi kimenyetso kizakwereka yuko uyu mukobwa asigaye agukunda, usanga akwitaho iyo ufite ikibazo. Iyo wenda urwaye, ubabaye cyangwa ufite ikibazo runaka, aba ashaka kumenya uko umeze no kugufasha. Burya urukundo nyarwo ni gutya rumera. Nuzabona uyu mukobwa asigaye ashaka kukwitaho, ugasanga niba wagize ikibazo biramubabaje, ugasanga wenda ntiyishimiye kuba uri kunyura mu bihe bibi, burya uzamenye yuko uyu mukobwa burya asigaye agukunda. Nuzabona uyu mukobwa akubaza ute se cya kibazo wahuye nacyo, ese bigeze he? Ese waba umeze ute? Niba wenda wari urwaye, ugasanga uyu mukobwa ari kugerageza kukubaza ute se bundi umeze ute. Iki ni ikimenyetso simusiga kizakwereka yuko uyu mukobwa burya agukunda. Uyu mukobwa uzamenye yuko nyine agukunda, ahubwo ari wowe utarabimenye. Ugasanga nyine umukobwa akora igishoboka cyose kugira ngo akwereke ko agukunda, ariko wowe ntubimenye, kuko burya abakobwa bagira cya kintu kivuga ngo nta mukobwa nyine utera iya mbere ngo abwire umuhungu yuko amukunda. Burya uyu mukobwa we agerageza kukwereka ibimenyetso bigiye bitandukanye, ahubwo wowe ukaba waza mu rukundo. Ikindi kintu kizakwereka rero yuko umukobwa agukunda, usanga yishimira intsinzi yawe. Iyo ugeze ku ntsinzi runaka, ni kimwe mu bintu nyine bigaragaza burya umukobwa ugukunda. Iyo wageze ku kintu runaka, wenda watsinze, wenda wakoze akazi kawe neza, wungutse, burya uriya mukobwa ukunda gusanga yishimira intsinzi yawe, ku buryo usanga rwose anagupostinga. Wenda iyo wageze ku kintu runaka, uzamenye yuko uyu mukobwa nta kabuza burya asigaye agukunda. Iki ni ikimenyetso simusiga kizakwereka yuko uyu mukobwa agukunda. Ikindi kimenyetso gikomeye cyane burya, ngo iyo umukobwa akubwira cyane, cyangwa iyo umukobwa atangiye kugenda akubwira ibyerekeranye n'amabanga ye, burya ngo iki ni ikimenyetso nacyo kizakwereka yuko uyu mukobwa agukunda. Iyo umukobwa usanga agusangiza ibyerekeranye n'ubuzima bwe, amabanga ye, uyu mukobwa burya aba yumva ko mwamaze kuba umwe. Uyu mukobwa aba agufitiye icyizere, atangira kukubwira ibintu atabwira n'abantu bagiye batandukanye. Uyu mukobwa nyine umuntu abona wo kwizerwa, burya aba abona ko ari wowe. Uyu mukobwa rero nta kabuza aba agukunda. Iyo umukobwa atangiye kugenda akubwira amabanga ye, amabanga y'ubuzima bwe muri rusange, mu muryango we, uzamenye yuko uyu mukobwa agukunda. Hanyuma rero, mbere y'uko mbabwira ikimenyetso cya nyuma, ari nacyo kimenyetso gikomeye kurusha n'ibindi byose, niba wakunze kino kiganiro, kora kuri like,
kora kuri like, reba aho hasi ukore ku gikumwe kuko bizatwereka yuko muba mwakunze ibyo dukora. Ikindi kandi niba ukunda ibyo dukora buri munsi, kanda kuri subscribe kugira ngo tujye twibanira buri munsi, kuko murabizi ko uyu ari umuyoboro wa YouTube w'abasobanutse kandi basobanukiwe. Ni umuyoboro wa YouTube ugufasha kugenda usobanukirwa byinshi. Hanyuma ikibazo cyangwa ikimenyetso dusanga ku mwanya wa nyuma ari nacyo kimenyetso gikomeye cyane, burya iyo umukobwa agukunda usanga uba muri gahunda ze z'ejo hazaza. Uyu mukobwa ukunda gusanga nyine ibintu mugiye muganira byose akubwira uti umwaka utaha tuzaba tumeze dutya, umwaka utaha nzagufasha. Iki ni ikimenyetso kikwereka yuko burya uyu mukobwa agukunda. Usanga ahora akubwira ngo umunsi umwe tuzajyana aha n'aha, nifuza ko tuzakora iki ngiki wenda umunsi umwe, cyangwa nifuza ko twazakora iki mu gihe kizaza. Usanga nyine umukobwa akunda gukoresha aya magambo. Ntuzabona uyu mukobwa akoresha aya magambo, burya aba akwereka yuko akwitayeho, aba akwereka yuko burya agukunda. Hanyuma rero ndagushimiye, nge tubana buri munsi, nitwa Leo Dukuze. Niba ukunda ibyo dukora, kora kuri subscribe kugira ngo tujye twibanira buri munsi. Ndagushimiye cyane. Icyo nakwifuriza nuko amafufu n'amafaranga byakomeza kugufubika.